Uyu ni umwanya wo kumva no gusobanukirwa ijambo ry'Imana mugezweho n'umuryango w'amatorero Beteli mu Rwanda. Amasengesho y'itorero ntabwo twebwe tuyamenya mu gaciro kayo nk'uko Imana yafata cyangwa abanzi bayo ari bo banzi bacu Satani n'abadayimoni be bayafata. Iyo ufashe ibihe byo gusenga unasengera n'umuntu unasengera n'abantu uzi umenya ngo uba winjiye mu ntambara ku bw'uwo muntu umurwanirira. Wajuse ubumu umurwanirira kikumenyere mu isi y'umwuka icyo amasengesho yawe akora. Uyu munsi rero turatangiye amasengesho iminsi itatu kwiyiriza kuva mu gitondo kugeza nimugoroba, neje tuzakomeza kuva mu gitondo kugeza nimugoroba, tuongere duterane hano, hanyuma ku gatanu tuongere dusenge kuva mu gitondo kugeza nimugoroba, hanyuma dusoze. Mu gusenga rero kubyerekeye umunsi Imana yambaye ijambo ryiza. Nusha kubyandika kuko nubyizera bizabuko. Amen. Hari ibintu birindwi avec précision, nabwo ari ibintu 8-9, oya, nabwo ari 6-5. Ibintu birindwi Imana igira ikore mu buzima bwawe muri amasengesho turimo. Kandi Imana ikabispecifia muri Zaburi ya 20, reka tuyifate. Ibintu bingahe? Birindwi. Uriwe arasengana natwe akabyizera ibi abyakire. Kandi biratangira gukoreka mu buzima bwe. Muribuka ko umwaka w'Imana yaduhaye, yaduhaye ubuhanuzi, Bibiliya igitangaza. Imana ikaduha ubuhanuzi muri Zaburi wari usanzwe usoma 45:6. None mu gushaka Imana ufite Imana ni iki dukwiye kumenya uyu munsi? Ati ibyo mukwiye kumenya ndi bukore mu buzima bwanyu kubw'aya masengesho mwahagurutse gusenga mushaka mu maso hanjye bikube muri Zaburi ya 20. Soma. Uwiteka akumvire ku munsi w'amakuba no ku ibyago. Izina ry'Imana ya Yakobo rigushyire hejuru. Hano je veux rectifier. On veut dire que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse. Voyez-vous ce que c'est? Bikabiri kumwe, ikintu kintu kimwe. Que le nom du Dieu de Jacob te protège. Hari ngo gushize ijuru ni protégé. Izina ry'Imana ya Yakobo rigire gute? Rikurinde. Rikurinde. Mwangu cya mbere twumvise yuko Imana iribu turinde. Bivuga ngo mu buzima bwacu nabo badayimoni batagira ingano n'ibiduhiga byose Imana irakurinda. Amen. Irakurinda kugwa. Amen. Irakurinda ibyago. Amen. Irakurinda makuba. Amen. Irakurinda buri kintu cyose kishobora kuza kugira ngo kikugire nabi. Amen. Icya mbere Imana irakurinda. Amen. Imana igupromise protection yayo. Amen. Hallelujah. Icya kabiri ikoherereze gutabarwa kuva hera ho rusengero. Gutabarwa. Ariyo protection yo uzayihorana. Uryama uri maso ugenda Imana izashyiraho protection. Amen. Amen. Ntabwo izashyiraho ejo, ni kuva none umunsi wa mbere w'amasengesho. Protection. Detresse, amakuba n'ibiki byose n'ibiza bisanga uri pro protéger. Niyo mpamvu detresse byose twayivujemo na pro protection. Kuko iyo detresse niza uri protégé. Dieu va te protéger. Amen. Hallelujah. Amen. Icya kabiri
iguhe imbaraga ziva isiyoni. Mwabonye ko umurongo wa mbere utangira kuvuga ko Imana iri busubize amasengesho yawe. Dieu va t'exaucer. Hein? Sibyo? Uiteka akumvire. Atari ku munsi wa makuba gusa arakumvira. Muri amasengesho usenga uiteka arakumvira. Cyambere namara kukumvira arazana protection ku buzima bwawe. Icya kabiri arazana secours gutaba gutabarwa mu byandike. Hanyuma icya gatatu gutabarwa kuva ahera hayo. Hanyuma ikindi iri wohereze kivu isiyoni yo mu ijuru. Iguha imbaraga ziva isiyoni. Que de Sion il te soutienne. Soutenir tu vas voir ici. Où comme ça? Igu? Icya mbere irakurinda protection. Icya kabiri iraguha secours gutabarwa. Icya gatatu ira iva te soutenir. Tu vas voir ici. Support. Muzi support ici. Ntabwo mujya se mu telefone ngo halo wanyoje kasapoti umunye muvuga mwebwe nagaki kasapoti ubufasha kasapoti to soutenir yo mubye ni mon frère je te soutiens nivuga ngo nukwiye ku guhungabana Imana izaturinda guhungabana. Amen. Piga magovi kwa Bwana Yesu Kristo. Imana iraguha sa support, soutien. Kugira ngo nuha nuhungabane. Ibi rero aha niho dutsindirwa kenshi. Mubiriza. Yibuke amaturo yawe yose. Qu'il se souvienne de toutes tes offrandes. Turaza kuvuga n'ibindi. Murumva ko mu masengesho yacu. Amen. Hari ibintu bituma no kwemerwa kw'amasengesho yacu hariho ibintu runaka Imana nareberaho. Aha niho abantu benshi bibeshya ngo Imana ngo nubwo ntakora ibi nubwo ntatanga amaturo n'ibya cumi ngo Imana ngo ibasha kuba umugisha. Mwumvise hano ngo Imana yibuke amaturo nonese irayibuka utayatanga. Hano Imana yavuze ko isubiza amasengesho yacu. Na verse ya mbere y'iki gice 20 Zaburi iravuga ngo Imana yumve exauce. Ruvuga ngo n'umuntu ari warase arasenga none Imana hano ni kuri punya kangahe ya kane ngo Imana igire gute ngo yibuke. Murumva rero ko amaturo sa gukinisha. Afite icyo amara mu gihe twambaza Imana. Si byo gusa ari holocaust. Yemere igitambo cyawe cyose. Aha. Qu'il agrète holocaust. Ano dusubira rero mu isano rya kera holocaust niki igitambo cyokeje. Yesu yabaye holocaust. Hari bitambo batambaga hakagira inyama runaka umutambyi atwara. Ntimwabisomye. Ariko igitambo cyokoje holocaust cyose kiratwikwa kigakongoka. Nta na kimwe bavana. Yesu rero yabaye holocaust. Nuvuga ngo yaritanze we wese. Ngo Imana yibuke amaturo yawe. Kandi Imana yibuke no kwitanga kwawe mu buryo bwo kumaramaza. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Nukuvuga ngo ibyo dutangira Imana Imana ibyibuke no kwitanga kwacu. Haleluya. Imana ibyibuke. Wabyumvise? Ibi nabyo biri mu byo Imana iri buguhe wera none. Imana izaguha umutima utuma amaturo yawe yemerwa no kwitanga kwawe ku Mana mu buryo kumaramaza byemerwa. Kuko hari amaturo ate
atemerwa hari no kwitanga kute kutemerwa muri Yeremia haravuga ngo havumwe ukorera Imana agononwa ariko se ntiyayikoreye none se yemewe niumva se wajubize ni nkora ngononwa ntago gukora kwanje kuzemerwa wabyubise ntago binkurura n'umuvumo ariko nabwo ari twebwe gusa akoze Imana bimyamagaro n'abakristo nibakwiye gukorera Imana bago bagononwa niyo mpamvu hano Imana ivuga ngo muri amasengesho Imana iraza kuguha umutima iraza kuguhambura kugira ngo utangire uturire Imana ibyemerwa icya kabiri utangire wemerwe no kwitanga kwawe mu buryo bwo kumaramaza ibyo kugononwa no munsi biravaho none abantu bose bakorera Imana avec zèle Imana yabwi icyubahiro muri droit twarize la différence entre les jugements rendus par les cours et les tribunaux des hommes et les jugements de Dieu. Bwango imanza zicigwa n'inkiko zo mwisi nibihano bikurikira izo manza biratinywa bikanubahwa kuko bita bigira efe. Imanza z'Imana zirahambaye ariko zirasuzugurwa kuko ntago zihuti zihutiraho ibyo nibyo twize mwabyo bise ariko murumva ko ari kuri inkiko barazitinya zo mwisi kuko iyo bagucira urubanza mw'imyaka 15 ako kanya bahita gutera amagura adakora hasi none nubwo nyine hari ubujurire n'ibiki n'ibiki ariko urumva bikuba umutima none se ni bwangu si ikibazo izi Imana rero nta ureza zira tiye ubwoba kuko zo ni forever mirele na mirele murumva rero Imana iraduha umutima wo kugira ngo ibyo tuyitura byemerwe no kwitanga kwacu kwemerwe komeza iyo si favors ni favor iguhe icyo umutima wawe ushaka aha yo ni point kangahe ya gatanu iguhe icyo umutima wawe ushaka Imana iraguha icyo umutima wawe ushaka na niyo mpamvu ndio ndasenga umuka yangaruriye rya jambo ryo muri Esther nari nzi ko twabyize byarangiye nawe Imana yari yategura ibi kandi bimubyemere kwa bibyo ngo mu cyimbo cya Esther ni mwebwe ngo umwami araza kubatunga ingo n'izahabu kandi nagutunga ingo n'izahabu arakubwira ngo nsaba icyo ushaka ndagikora haleluya haleluya iyo ngo n'izahabu yagarutse inshuro nyinshi umwami aragutunga ingo n'izahabu uyu mugoroba wowe uri Esther wayo haleluya ariko ikibazo rero ndaza gushaka ijambo ry'ikinyarwanda nous sommes tellement humbles nous n'allons pas oser demander de grandes choses parce que nous sommes humbles nous allons demander avec parcimonie comme des paons nous voyons rero turi humbles turaciye bugufi cyane ntago dusaba ibintu bihambaye turi abantu baciye bugufi yakubwiye ngo saba icyo ushaka hano yavuze ngo iraguha icyo umutima wawe basubiye mu iryo jambo iguhe icyo umutima wawe ushaka wasabye iki umunsi cyangwa urasaba iki none umwami azwerusi yabwiye Esther ngo usabe icyo ushaka ariko nturenza none uri yasa umwana w'umuntu ngo nawe yaba igice cy'ubwami bwanjye ndakiguha wabivise kandi ntabwo yari rivugira ibyo Esther yasabye yarabimuhaye
none Imana yavuze ngo mu kimbo cya Esteri ni wowe ndagutunza inkoni uyu mugoroba yizahabu usabe ikiri ku mutima wawe cyose ndakiguha amen irega c'est incroyable mais vrai ndabwo bikuri ari Imana ikubwira gutyo wowe ukaminimiza ibyayo ukayifata nk'imikino kandi mubwire hari Imana ishobora kuza kujyanamo mu gihe kizaza iby'impanda byo tuzikwe umunyesi ishobora kuva sibyo ariko ntabwo ari impamvu yo kudasaba bamwe hano bace bugufi cyane muzi ariko se kwimanda iri hafi nuko utizera kwawe ntabwo ari ikibazo cy'impanda impanda ubiretse iyo nyirayo arabizi isari wivugirize agataye ku rubuga ibintu biracyakomeza Imana ishimwe cyane Hallelujah. Ugo se ni nsa bibi naje ahita bona ko rwose ndacamase ku byisi kandi tumaze kwigisha ko dukiye kwitegura imandira hafi kuvuga ikinago ngisaba nawe gisaba yakubwiye ngo saba amen saba uri Esther ngutunze inkoni zawe iri jambo ryanje kuvejo Narinjo ragaruka. No mugitondo ragaruka. Hallelujah. Jere undari babwi uwumva yuko ari ibintu biri kure cyane yo kwemera kwe. Ibyo nibye. Ariko yewe niko nabwiwe. Manishimo. Gatukomeze. Isohoze inama zawe zose. Qui accomplisse tous tes desseins. Isohoze mujambo rimwe isohoze imigambi yawe amen les projets les desseins veut dire des projets imigambi y'umukiranutsi ntabwo ari yo kugira nabi imigambi y'umukiranutsi ni imigambi izahesha imana cyubahiro ikagira inyungu be benshi ngo imana isohoze imigambi yose ufite muri wowe niye migambo fiti ariga imana iza ukora ibintu mu gihe kizaza uyu munsi ibikubwiye ibikubwiye ushora kugirwa urubanza rwo kuyita umubeshi mwabyuvise hari by'imana izakora mu gihe kiri imbere ibikubwiye ubu kwiza ari wowe zabibamo ushobora kwita umubeshi kuko ari ibintu birenze understanding yawe birenze ibyo utekereza ubu niyo birivuga ngo ibasha gukora ibirenze kuri cyane ibyo twibwira n'ibyo dusaba mwabyumvise il peut faire infiniment au-delà de ce que nous pensons ce que nous demandons yo ni imana haleluya nta mipaka ifite nta mbibe mu mateka yagiye ifata umuntu usuzuguritse abantu bavuga ngo no future for this man nta ejo hazaza ntacyo azavamo imana ikamuvana hariya ikamuha gutegeka ishyanga imana yarabikoze si rimwe si kabiri rero ntukine n'imana kandi ibyo uza gusengera umenye ko imana yoyo nima mu mutima wawe wizera imana yo irabiha agaciro udira dusomeye iki hariya ngo igire gute inama zawe isohoze inama zawe zose imigambi yose yeah. sibyo amen qu'il accomplisse tous tes desseins hari nimwe yasize imigambi yawe yose uyibwira imana Hallelujah. Tuzaririmbishwa impundu n'agakiza kawe kandi kubw'izina ry'Imana yacu tuzerekana amabendera yacu. Uwiteka asohoze ibyo usaba byose. Uwiteka asohoze ibyo usaba byose. Mumvise ko Imana impamvu yatuzanye muri Zaburi na magambo y'umuntu ariho arayisaba. Ariho arayisenga. Imana ikimubwira ibyo yenda gukora.
niyo mpamvu rero Imana rero yakitwarije Zaburi kuri twe. Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya. Ibyo bintu mwabyanditse. None se Imana igukoreye ibyo sibaze kuvuga hari ibintu ushaka? Kirisa ari kabutindi. Imana ikoze byose ibi hari ibindi? Byose birimo. Yesi mbona ibitarimo. Imana irakubwiye irashaka protection ku buzima bwawe. Imana izakoreza ubufasha igihe cyose biri ngombwa. Haleluya. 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 Amen. Imana izaguha kimwe kukindi ibyo umutima wawe wifuza. Imana iraguha umutima uko amaturo yawe yemerwa no gukorera Imana kwawe no kwitega ku Mana kwawe mu buryo bumaramaje. Imana ibyemera biba agree. Amen. Imana izagusutena izaba support yawe mu gihe bikomeye abantu bakagwa hiye no hino. Imana izaba support yawe. Imana izasohoza imigambi yawe kuko ari imigambi y'umukiranutsi atari imigambi y'inabi. Haleluya. Amen. Ibyo byose bishize hamwe n'icyo umwana w'umuntu yakwita happiness. Amen. Le bonheur. Tibius. Kugenda muri isi udatinya ko ari uko ku buzima. Isaya yawe iteragera. Kuko ariwo protection y'isumba byose. Imana ihabwe icyubahiro. Abacura imigambi y'umwijima ahantu hijimye ntibazigera bayigeraho. Amen. Ibyo byose bikubiye mu magambo y'Imana yatubwiye. Na niho Yobu abisobanura neza kugira ngo asobanure muri biriya birindwi aho Imana yavuze ngo ishize protection kuri wowe. Wumve muri Yobu 5:12 wumve uko Yobu abivuga. Yica imigambi y'incakura kugira ngo amaboko yazo adasohoze imirimo yazo. Amen. 13 kandi Imana itegera abanyabwenge mu buriganya bwabo n'inama z'abincakura ikazubika. Amen. Voilà. Abo bose b'incakura ibyo bazapanga byose kuri wowe batubwiye ngo izica imigambi yabo kandi izagira gute? Izayubika. Ibyo ni ibyawe. Iyo migambi abo bazayicurira ntuzabuhari ariko izo ncakura uko zingana kose ntabwo zizagera kucyo zizagambira. Bazacura imigambi udahari izaburizwamo nk'uko Imana yaburijemo imigambi ya Haman yo kurimbura Mordekai yo kurimbura Abayuda, nk'uko Imana yaburijemo imigambi, haleluya, inama za Shitofel zo kugira nabi Dawidi akaba ari wazigwamo agapfa. Imana izaburizamo imigambi yose izacurirwa kuri wowe kugira nabi. Wowe uzajye ukiranukira Imana umenye ko Imana yakwemeye nka Esther, umenye ko Imana yagutunze inkoni ya izahabu, umenye ko Imana yakwemeye, umenye ko Imana yemeye n'ituro ry'amasengesho uri buyiture muri iminsi 3, umenye ko Imana yemeye gusenga kwawe, yemeye kwiriza kwawe, ushire kure yawe ibyaha n'ibisa nabyo, hanyuma ibyerekeye imigambi mibi nayicurirwa n'abayicura ntabwo ari umurimo wawe. Imana izajya iyubika, Imana izajya iyisenya. Haleluya. Izaburi irakomeza kutubwira twebwe noneho duhaye amasezerano uko tukwiye kugenda muri isi yacu. Komeza. Tuzaririmbishwa impundu n'agakiza kawe kandi kubw'izina ry'Imana yacu tuzerekana amabendera yacu. Uwiteka asohoza ibyo usaba byose. None menye yuko Uwiteka akiza uwo yasize. Azamusubiza ari mu ijuru rye ryera, azamushubirisha imbaraga zikiza z'ukuboko kwe kw'iburyo. 8 Bamwe biringira amagare, abandi biringira amafarashi. Ariko twebweho tuzavuga izina ry'Uwiteka Imana yacu. Barunamye baragwa, ariko twebweho turahagurutse turemo. Amen. Amen. Mm-hmm. Uwiteka kiza umwami kandi udusubize uko tukwambaje. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Imana yakijije umwami. Sibyo?
Izaburi ni ya Dawidi ko Dawidi wavuze ko ari umuha ari umuhanuzi ni ngo ari waravuga ibyaye bya Yesu Imana yakije Yesu yamumvanye mu maboko ya kuzimu Imana imuzura mu mbaraga zikomeye niyo mama amasengesho yacu asubizwa kuko umwami Imana yaramuzuye mu bapfuye haleluya none bene data mukurangiza mu nkurikire uyu munsi wa mbere w'amasengesho kwiriza dushaka mu maso h'Imana kwangu Imana idusoreze umugambi mwiza haleluya haleluya hanyuma Imana ihindura ubusa inama za Satani n'abadayimoni Imana ihuburizemo imigambi ya Satani n'abagome n'abagambanyi abo bose babanyakibi ibyo byose Imana nibyo bikuye mu ntego y'amasengesho yacu Imana ku munsi wa mbere yatubwiye ko Imana igiye gusubiza ibintu birindwi kandi byumaze kubyumva na nibyo umwana w'umuntu akeneye uyu munsi rero Imana irakugira ngo bari abisi biringira amafarashi yawe n'amagare biringira iby'isi biringira imbaraga z'abapfumu n'abarozi biringira amafaranga biringira bakana akabakomeye abisi biringira abantu n'ibintu n'imbaraga z'umwijima ariko twebweho haleluya tuzavuga izina ry'Uwiteka Imana yacu haleluya bazuna mabagwe ariko twe tuzagenda twemye Imana ihabwa icyubahiro haleluya amashe kumwami wacu Yesu Kristo ceci ça puis sur leur char ababiringira amagare amagare n'imbaraga za kimuntu cela sur leur chevaux abandi amafarashi izo ni imbaraga za kimuntu ishobora kuba ari abantu bakomeye wiringira ishobora kuba ari amafaranga ishobora kuba ari akazi kawe ishobora kuba ari umupfumu ishobora kuba ibindi byose wiringira yaba ibifatika nk'abantu n'ibintu cyangwa ibidafatika arizo mbaraga z'umwijima z'abadayimoni z'abapfumu n'abarozi n'ibindi ngo abo umviriza nu abo biringira ibyo nu nous invoquons le nom de l'Éternel notre Dieu twebwe duhamagara izina ry'Imana yacu amen izina rya Yesu Kristo ingaruka niyihe e il plie il tombe barunama bakagwa nu nous tenons ferme twebwe duhagaze twemye et restons debout nago tuzigeza twunama ituzigeza tugwa piga makofi kwa Bwana Yesu Kristo uyu mugoroba rero mu gusoza aya masengesho y'umunsi wa mbere wo gushaka mu maso h'Imana Imana iguhaye amagambo akwankuraja no gukomeza gushaka mu maso h'Imana kubera ko Imana ikubwiye ibyo yenda gukora kandi ibyo yakubwiye nibyo umwana w'umuntu akeneye ariko ikibazo rero nuko amagambo y'Imana tutayizera ukwari ariko umenye amagambo yayo yavugutiwe inshuro zirindwi asoka mu itanura ry'Imana ari ukuri kutavuguruzwa uyu munsi rero wakire ayo masezerano y'Imana umenye yuko protection y'Imana Imana ikubwiye ko ishize ku buzima bwawe. Umenye ko biba ngombwa ko ukenera ubutabazi buzaturuka hera hayo. Umenye yuko support Imana izaturuka isiyoni. Haleluya. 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 Amen. Umenye ko Imana yemera amaturo yawe no kwitanga kwawe. Ko byose byemerwa nayo. Umenye ko Imana iguhaye ijye umutima wawe ushaka. Haleluya. Umenye ko Imana isoza imigambi yawe yose. Haleluya. Amen. Ibyo byose biba ukuri iyo umuntu yizeye ko Imana itabesha. Ariko nimba wifata nk'amagambo y'umuntu cyangwa amagambo y'idini gusa uragumukuri kuko Imana yashimye ko
ibyayo binyura mu kwizera niyo nzira imana inyuzamo ibyayo Yesu mu mirimo yakoze yose ntabwo yigeze ahagarara ku kindi kugira ngo akore ibyo yakoze yakoraga ibintu ashingiye ku kwizera asanze mu muntu nimba nta kwizera umwami aratambuka aragutambuka ukagenda hari kwizera kwizera niko gutuma imana isohoza ibyo yavuze uyu munsi rero numva yuko dufite impamvu yo kugira imbaraga zo gukomeza gusenga kubera yuko biriya dufite imana yaduhaye nta muntu yabiguha nta mupfumu wabiguha na satani ntiyabiguha nta n'umwana w'umuntu wabiguha ni imana gusa ibitanga na niyo mpamvu rero nawe ukwiye gusezerana nayo ko ukwiye gutangira kugendera mu gukiranuka amen ibindi byose bya kamere ibyaha ibyangwa n'imana mu ijambo ryayo ukwiye kubigendera kure kugira ngo ifeva y'imana yaguhaye ikugumeho bibiliya ivuga ngo Esther ngo amaze guhagarara aho umwami mureba amaze gusenga iminsi itatu yo kwiyiriza n'abayuda nabo bakamusengera umwami amutkubise ijisho ngo ako kanya bibiliya ivuga ngo yahise agira feva mu maso y'umwami iriya feva ni imana yimushizeho none uyu mugoroba utawuzi ku imana yashize feva yayo kuri wowe iyo ufite feva y'imana rero ntacyo imana ikwima haleluya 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 ntabwo uri umwanzi wayo yaguhaye feva yayo none rero amasengesho yawe aragenda nko kuri hayiwe otorute akagera mu ijuru imana ikayasubiza haleluya ntiyongere gutinya ntutinye imbaraga z'abapfumu n'abarozi ntutinye inama z'ababi ntutinye uriya na yuriya umenye gusa ko imana yakubwiye ngo protection izina ryanjye nayishyize kuri wowe izina ry'imana yakobo haleluya ryazanye protection kuri wowe amen ibindi nabyo ukeneye mu buryo bw'umubiri n'ibiki byose ibyo imana irabikora ko biri muri ibi yavuze ngo icyo umutima wawe wifuza imigambi yawe ibyo byose ubyereka imana imana irabikora twitege ibintu birenze uko twatekereza ku by'Imana ishaka gukora kuko Imana ikora nkayo nk'Imana gihe nshatse gukora nkora nk'umuntu muri limite zanjye ariko Imana nta limite igira ikora nk'Imana nibyo wibaza ko bidashoboka ubu umenye ko biri bushoboke haleluya none twanzure tuvuga ngo twatunzwe ingoni y'izahabu n'umwami none twahawe feva y'imana feva niki igikundiro twashyizeho igikundiro cy'imana amen twahawe feva y'imana abadayimoni bature ubu barabona feva y'imana tuyambaye nk'ikamba imana ihabwa icyubahiro hanyuma rero kwitotomba no kuganya ntago bikwiye ba Esther bamaze kuhabwa feva bamaze gutunga inkoni ntiwabonye uko byabaye se ha niwe yarasigaye ategeka n'umwami ntago turi butegeka umwami tuvuga ko yahise agira umudendezo muri byose yavuga gusa ka umwami ati nurinde rero kubisaba ati dore ubwoko bwanjye bashaka burimbure hari amabarwa ati nuri ndagira dore nikashe y'umwami ngiyi kandi uyu mwami ashize ikashe nta hamwe bashobora kuvuguruza ibyo bivuze ngo bashaka ko nyihande Mordekai ngwino hano fada umwami yambaraga hano niyo mpamvu ubona abantu benshi bafite ibintu bibambara hano ariko yari amakashe yabona y'ubusa
byabindi wambara hano nuko yagira gutya ninde saza aza kubyemera uvuga ngo barandikaga bamara kwandika abakarani b'umwami agahita kubitaho gutya umwami hose bakaba bakabyemera none aziwerusi ha yaramubwiye ngo uri ndase kubabara oya Esther nakubwiye ngo nsabe icyo ushaka none kugira ngo ubwire ko ushobora gukora byose mu izina ryanjye dore ni kashe y'umwami Mordekai arishira hano andika ibyo ushaka kubita ikashe guheru umwami yari umwami w'izina wari usigaye yatwara igihugu yari Mordekai kubera fe feva y'Imana now how a feva y'Imana sabe icyo ushaka ni kumwami yavuze umwami aragikora rero na muntu rero yahabwa feva y'Imana hanyuma ngo yitotombe hanyuma ngo yiganyire sibyo se wewe bwira Imana mu mwanya wo kwitotomba ubonye ubuze ikintu bwira Imana izere kandi Imana irakora ibirenze kuri ibyo usaba nibyo wibwira Imana ishimwe ndazi ko nimuva hano Satani arabategeje ari hanze ngo bakubite ibitekerezo bihabanye n'aya magambo ariko se nuzi ko mu rugo nacu wasize wewe za kuri ya feva se urayikora urayirya nabadayimoni abo awuro ni uko kwizera rero kurwanya Satani amen Dio ndizera ko feva nyifite ndizera ko nawe uyifite amen none basigaye ko twebwe dusaba Imana ikabikora haleluya inda byizera bibe uko izera yagaruke mwami Yesu turagushima amasezerano duhaye ibi bintu birindwi mwami utangiye gukora mu buzima bwacu wabanje kutubabarira ko buri muntu wese masengesho ye ndizera ko yabanje gusaba imbabazi kubitagenda mu buzima bwe umaze kutubabarira mwami no kutwezesha amaraso yawe uduhaye amasezerano turagushimira mwami kuri feva uduhaye turagushimira mwami ku gikundiro udushizeho turagushimira ko mwami tugira tugende nk'abantu bafite ikundiro cy'Imana koko turagushimira ko turi bubone ubuzima bwacu bwaguka mu buryo bukomeye turashimira ko turi bubone ibintu byinshi bihindura isura mu buzima bwacu aya magambo nay'ukuri n'amagambo yawe reka aya magambo rero asozwe mu buzima bw'abana bawe muretse n'amasengesho y'ejo komeze mwami gutanga imbaraga kugira ngo dusengane umwuka wera kuko tuzi yuko mwami twebwe ntabwo duzi gusenga ko bikwiriye ngo ariko umwuka wera adusengere nko gushaka akatunira n'iminiho kuko we azi même les profondeurs de Dieu niwe azi ibijyepfo byawe turagushima rero uha imbaraga ubwoko bwawe ubane nabo muri amasengesho ubahishurire byinshi inzozi mbi ndazicyashe mu izina rya Yesu batangire kurota ibiva ku mwuka wera batangire kurota iby'ubwami bw'Imana ndahamagaye kwizera mu mitima yacu kugira ngo ushidikanya bituvemo twizera amagambo yawe ko ari ukuri urakoze mwami ubasha gukora ibirenze kure cyane ibyo dusaba nibyo twibwira turakiriye mwami n'imitima ikunze n'imitima yishimye n'imitima ishima mu izina rya Yesu Kristo amen amen katubaho umugisha ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo n'urukundo rw'Imana no gusabana n'umwuka wera bigenze twese amen shalom shalom mugire ijoro ryiza.